Hello everybody, how you doing? Very fine, I wish. Nitwa Nuello Okoye. Ndagarutse kuri uyu munsi ngo twongere tuganire nkuko bisanzwe kuri Nuello Okoye Space. Uyu munsi nabwo tubazaniye ikiganiro aho tugiye kuba tuganira ku bintu biteye amatsiko buri wese aba yibaza. Uyu munsi turaganira kuki? Tugiye kuganira ku nyamaswa zifite ubushobozi bwo guhumurirwa ku rwego rudasanzwe ugereranyije n'izindi nyamaswa cyangwa se n'ibindi binyabuzima mu isi. Ntuze rero gucikwa n'uru rutonde rw'izi nyamaswa, ariko mbere yaho reka nshimire wowe wakoze subscribe na utarayikora. Reka nkubwire ngo niko kanya kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe tukibishyiraho uhita ubona notification. Tudatinze, reka duhere ku kanyamaswa. Ni kamwe mu bwoko bw'imbeba yitwa The Gambian Pouched Rats, ariko benshi bazita African Giant Pouched Rats. Izi ni imbeba nto, ariko zikaba inyamaswa nini mu bijyanye no guhumurirwa. Zikaba zifite inkomoko muri Afurika yo hagati. Izi rero ni imbeba nk'uko byagiye bigaragazwa n'abashakashatsi ku bijyanye n'ibinyabuzima. Berekanye ko ubushobozi bwazo bwo kubona buri ku rwego rwo hasi. Bityo rero mu buryo Imana yaziremye ikaba yarahise iziha ubushobozi bwo guhumurirwa buri ku rwego rwo hejuru kugira ngo bubashe kuziba cya cyuho cyo kutabona neza cyangwa se kutabona cyane. Izi imbeba rero zagiye zigaragaza ubushobozi bwazo mu bikorwa binyuranye, cyane cyane nko mu bigo cyangwa se mu nzego z'umutekano. Ni imbeba bagiye bifashisha bakazitoza kugira ngo zibafashe gutahura ahatabye ibisasu cyangwa se landmines. Ikindi kandi nka bimwe mu bisigazwe biba byaragiye bisigara mu ntambara, ibisasu byaturitse, ibintu nk'ibyo bagiye bazifashisha mu kutahura aho biri kugira ngo babikuremo. Ni imbeba rero zagiye zifashishwa n'ibigo by'umutekano cyane hirya no hino ku isi. Bimwe mu bihugu twakubwira byagiye bikoresha izi mbeba harimo Cambodia, harimo Angola, harimo Mozambique ndetse n'ibindi bihugu hirya no hino ku isi bigiye binyuranye. Ikindi kandi ni imbeba zagiye zifashishwa muri serivisi z'ubuzima, aho bazifashishaga mu bitaro bigiye binyuranye. Muti rero zabaga zikora iki? Bafataga sample cyangwa se ibizami byafashwe mu malaboratwari bagiye gupima abantu ko bafite uburwayi bw'igituntu, bakazana izi mbeba binyuze mu buhanga cyangwa se mu myitozo bazihaye, zikihumuriza ibi bizami, zikabasha kwerekana ibizami byafashwe birimo uburwayi bw'igituntu n'ibizami byafashwe bizima. Urumva ko iyi ari inyamaswa idasanzwe mu bijyanye no guhumurirwa, ifite ubushobozi buhambaye, nubwo mu busanzwe ari akanyamaswa gato cyangwa se ari akabeba gato, ariko mu guhumurirwa ni kanini cyane. Reka dukomereze urutonde rwacu rw'inyamaswa zifite ubushobozi bwo guhumurirwa ku rwego rudasanzwe. Turakomereza ku nyamaswa zizwi nka African elephants cyangwa se inzovu zo muri Afrika. Impamvu hano turi buze kwibanda kuri izi nyamaswa kandi tukazita African elephants nuko nizo nzovu zakoreweho ubushakashatsi. N'ahandi ku isi haraho zigenda ziboneka, ariko by'umwihariko turavuga African elephants kubera ko arizo zakoreweho ubushakashatsi. Muti n'ubushakashatsi bwakozwe nande? Ni ikigo cyitwa IUCN, the International Union for Conservation of Nature. Ni ikigo gifite icyicaro muri Switzerland. Iki kigo cyaje gukora ubushakashatsi ku nzovu zo muri Afrika, cyerekana ko ari inyamaswa ifite ubushobozi buhambaye mu bijyanye no guhumurirwa. Reka tubivuge mu buryo bworoshye kugira ngo umuntu ahite abisobanukirwa. Abashakashatsi berekanye ko izi nyamaswa arizo nzovu za Afrika zifite uturemangingo turi ku ngano nyinshi cyane, dufite mu nshingano ibyo gukurura impumuro, ikaba ikubye inshuro nyinshi mu bushobozi bwo guhumurirwa abantu ndetse n'izindi nyamaswa abantu bafata nk'izihumurirwa cyane zirimo imbwa. Mu buryo bw'intera rero, abashakashatsi berekanye ko inzovu zo muri Afrika cyangwa African elephants zifite ubushobozi bwo guhumurirwa isoko y'amazi ishobora kuba iherereye ku ntera isaga ibirometero 19. Ni ahantu kure cyane, ni intera ndende. Mu gihe inzovu yaba yakeneye amazi yo kunywa yanyotewe, ishobora kwihumuriza ikoresheje icyo bita nostrils cyangwa se intoboro, mujya muzibona ziri ku mutonzi wayo, ikaba yahumurirwa isoko y'amazi iri ku ntera iri hejuru y'ibirometero 19 uvuye aho iyo nzovu yabihagaze. Murumva ko nayo ari inyamaswa ifite ubushobozi budasanzwe mu bijyanye no guhumurirwa.
Urutonde rwacu turukomereje kuri bumwe mu bwoko bw'ibinyugunyugu ni kitwa silk moth. Ubu ni ubwoko bw'ikinyugunyugu. Aha rero ibi binyugunyugu bifite ubushobozi nabyo bwo guhumurirwa ku rwego rudasanzwe. Bihumurirwa bikoresheje iki? Ibi binyugunyugu ntabwo bifite amazuru asanzwe cyangwa se intoboro z'amazuru zisanzwe. Byihumuriza bikoresheje utuantene na mareseptor cyangwa se utuantene turi ahabaye nko ku munwa tubifasha gukurura impumuro. Nibinyugunyugu bifite ubushobozi bwo kuba byakurura impumuro iri ku ntera y'ibirometero bisaga 11 ariko cyane cyane aha impumuro bikunda gukurura kenshi byifashisha ubu bushobozi byaremanywe bwo kumva impumuro iri kure akenshi bubikoresha bwihumuriza aho usanga ikinyugunyugu cy'ikigabo kiri kwihumuriza ngo cyumve ahari guturuka impumuro irekurwa n'imisemburo y'ikinyugunyugu cy'ikigore mu gihe gishaka kubangurirwa aha rero ikigabo kikaba kibikoresha kugira ngo kimenye amerekezo ashobora kuba herereyemo ikinyugunyugu cy'ikigore kandi cyiteguye kubangurirwa ibi rero si ku kinyugunyugu cy'ikigabo gusa kuko n'iki kigore gikoresha ubu buryo cyo kiba kiri kwihumuriza ngo cyumve ahaherereye ikinyugunyugu cy'ikigabo kandi gifite umubiri ukora neza uri fit gikwiye kuba kibangurirana nacyo no kuvuga ngo ku binyugunyugu by'ibigabo n'iby'ibigore byose bikoresha ubu buryo bwo kwihumuriza iyi misemburo yo guhuza ibitsina kugira ngo kimenye kigenzi cyacyo aho kiri kandi kinamenye ko ari kigenzi cyacyo kiza gifite ubuzima bwiza gishobora kuba ari cyo kinyugunyugu gikwiye kuba gihitamo kwimyanya nacyo murumva ko ibi binyugunyugu nabyo bifite ubushobozi budasanzwe gukurura impumuro y'imisemburo ya kigenzi cyacyo kiri ku ntera isaga ibirometero 11 no buryo budasanzwe mu bijyanye no guhumurirwa Dukomeza n'ikiganiro cyacu. Munyemerere dukomereze ku bwoko bw'inyoni yitwa Turkey Vulture. Mu Kinyarwanda bayizi nk'inkongoro. Iyi ni inyoni nayo ifite ubushobozi budasanzwe mu bijyanye no guhumurirwa aho mu buzima bwayo bwa buri munsi kugira ngo ibeho irye ibone amafunguro. Ibi byose bifashwamo no guhumurirwa kurusha kureba. Ijisho ryayo ntabwo ari ryo riyifasha kubona ibyirya kuruta impumuro. Mu buzima bwayo rero koresha guhumurirwa nibyo biyifasha kubona ibiyitunga inkongoro nayo ifite icyo twakwita olfactory receptors tuyifasha mu bijyanye no gukurura impumuro turi ku rwego rwo hejuru dufite ubushobozi buhambaye cyane dore ko ishobora guhumurirwa ahantu hari inyamaswa yapfuye cyangwa se ahantu hari ikindi cyo kurya icyo ari cyo cyose kiri ku ntera irenga kilometero n'igice ubu nabwo ni ubushobozi bwo guhumurirwa budasanzwe ikindi kandi ifite ubushobozi bwo guhumurirwa ibintu ibyo ari byo byose byaba biri mu kirere cyangwa biri ku butaka ndetse kandi kahasirisimba kugeza ibonye inkomoko y'iyo mpumuro iyi ni inyoni benshi barayizi yitwa inkongoro urumva ko nayo ifite ubushobozi budasanzwe Urutonde rwacu ntabwo rurangiriye aha munyemerere turukomereze ku bwoko bw'imbwa zizwi nka bloodhound. Iyi ni imbwa nayo ifite ubushobozi buhambaye mu bijyanye no guhumurirwa by'umwihariko mu gukurikira uburari ku butaka. Izi mbwa zifite ubushobozi bwo guhumurirwa budasanzwe cyane cyane buturuka ku kuba zifite icyo twakwita receptors zishinzwe gukurura impumuro. Ni imbwa zifite ubushobozi bwo gukurikirana ndetse no kwihambira. Izi mbwa zirihambira cyane iyo bigeze ku kijyanye no gukurikirana impumuro. Aha iyi mbwa ishobora gukurikirana impumuro mpaka igeze ku nkomoko y'iyo mpumuro kabone niyo yaba iri ku ntera isaga ibirometero 200. Imbwa zakunze gukoreshwa n'ibigo bishinzwe cyangwa se inzego zishinzwe umutekano mu gihe cyo kugenza ibyaha ndetse no gukurikirana abanyabyaha bikarangira banabafashe ikindi kandi iyi mbwa ifite ubushobozi bwo kuba yahumurirwa impumuro imaze amasaha 100 urugero niba umuntu yakoze icyaha agatoroka bakajya kumuhiga hashize amasaha 100 iyi mbwa ifite ubushobozi bwo kuba ikibasha guhumurirwa impumuro ye aho yaciye kandi bikarangira imugaragaje urumva ko ari imbwa ifite ubushobozi bwo guhumurirwa budasanzwe urutonde rwacu ruracyakomeza dukomereje ku bwoko bw'inyoni yitwa kiwi Iyi nyoni abantu benshi barayizi ndetse hari n'ubwoko bw'amasiraje iriya miti hanagura inkweto mwagiye mubona bwagiye busohoka buriho inyoni ya kiwi
Urugo n'urugero ntanze kugira ngo buri wese bimworohere kubyumva. Kiwi ni inyoni ifite kandi undi mwihariko. Biratangaje kumva ko yitwa inyoni ariko ikaba idafite ubushobozi bwo kuguruka. Kiwi ni inyoni ibarirwa mu bwoko bw'inyoni ariko ni inyoni itaguruka. Iyi nyoni rero ifite umwihariko wundi w'imiterere y'ubwoya bwayo, ni inyoni igira amaguru akomeye, ikindi kandi ni inyoni itagira umurizo. Iyo ni imwe mu myihariko navuga iyi nyoni ifite, ndavuga inyoni ya kiwi. Iyi nyoni rero nayo ni inyoni yaje kuba igaragazwa ko ari inyoni ifite ubushobozi bwayo bwo kureba, gukanura. Amaso yayo ntabwo afite ubushobozi buhambaye cyangwa se buri ku rwego rwo hejuru. Bityo rero kugira ngo iki cyuho cyo kutabona neza cyangwa se kutabona cyane kizibwe, Imana yayiremanye ubushobozi buhambaye bwo guhumurirwa. Hashingiwe ku bushakashatsi bwakozwe na kaminuza ya Massey ni muri New Zealand, berekanye ko iyi nyoni ifite ubushobozi bwo guhumurirwa buri ku rwego rwo hejuru. Mutigute, twagiye tubona ko izindi nyamaswa zihumurirwa ibiri mu kirere, ibiri ku butaka, ariko iyi nyoni yo ifite umwihariko w'uko ubushobozi bwayo bwo guhumurirwa butobora ubutaka bukinjira, ikaba ishobora no guhumurirwa tumwe mu tunyamaswa cyangwa utunyabuzima turi munsi y'ubutaka ikeneye kuba yarya kugira ngo ibeho, ikaduhumurirwa kandi turi munsi y'ubutaka, ikoherezayo ikinwa cyayo kirekire, dore ko ifite n'umunwa muremure, ikoherezayo uwo munwa mu butaka, ikagenda ikazikuramo ako kanyabuzima ikeneye kurya. Urumva ko ari ku butaka hejuru irahumurirwa, ari mu kirere ishobora guhumurirwa ibintu birimo, ariko ikanongeraho umwihariko wo guhumurirwa ikintu kiri munsi y'ubutaka, ikaba yanagikurayo ikoresheje umunwa wayo mure. Iyi rero nayo ni inyoni ifite ubushobozi bwo guhumurirwa buri ku rwego rwo hejuru, ari nabwo buyifasha kubaho, kuko haba mu mashyamba birayorohera guhumurirwa utundi dusimba no kudufata, yewe no mu byatsi birayorohera guhumurirwa agasimba cyangwa se akanyabuzima kaba karimo kandi ikeneye kukarya. Iyo ni inyoni izwi nka kiwi. Reka dukomereze urutonde rwacu ku nyamaswa abantu benshi bazi bakunda no kureba mu mafilme, bazita white shark cyangwa se great white shark. Ubu ni bumwe mu bwoko bw'amafi. Iyi nyamaswa nayo rero yagiye ivugwaho byinshi mu nyandiko zagiye zishyirwa hagaragara n'abashakashatsi ku bijyanye n'ibinyabuzima byagiye bibaho kera, aho bamwe batagiye batinya no kuvuga ko shark bigaragara hashingiwe ku bimenyetso bagiye bakusanya ko ari inyamaswa ishobora kuba yarabayeho kera cyane mbere ya za dinosaurs cyangwa ama dinosaur, mu gihe izindi nyandiko zitubwira ko dinosaur ni imwe mu nyamaswa zabayeho, ni kimwe mu binyabuzima byabayeho kera cyane mbere y'ibindi, ariko hakaba n'izindi nyandiko zivuga ko ama shark cyangwa ubu bwoko bw'amafi zishobora kuba ari inyamaswa zabayeho mbere y'ama dinosaurs cyangwa se ama dinosaur. Ibi ni bimwe mu bivugwa kuri inyamaswa. Reka tugaruke ku bijyanye n'ubushobozi ifite bwo guhumurirwa. Ni inyamaswa byagaragajwe ko ifite ubushobozi bwo kuba yahumurirwa nibura igitonyanga cy'amaraso igihe kiguye mu mazi kiri ku ntera y'ikilometero. Ni nayo mpamvu byagiye bigaragazwa ko igihe cyose umuntu akomeretse atagomba kuguma mu mazi mu gihe azi ko amazi aherereyemo hari za shark. Ubu bushobozi rero bwayo bwo guhumurirwa cyane ikaba ibukura kudusabo turi mu myenge y'intoboro yakabaye amazuru. N'udusabo rero twuzuyemo uturemangingo dushinzwe gukusanya no gukurura impumuro. Utu dusabo rero tukaba turimo umubare mwinshi cyane w'utu turemangingo dushinzwe ibijyanye n'impumuro, bikaba ari nabyo bihita biyiha ubu bushobozi bwo guhumurirwa, ndetse ikanaba inyamaswa imwe mu nyamaswa zitangaje mu bijyanye no guhumurirwa. Reka dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi dusoreze kuri grizzlies. Ubu ni bumwe mu bwoko bw'amadubu. Idubu murarizi ni zimwe mu nyamaswa zikura zikaba nini kandi zigira imbaraga z'umubiri, zigira imbaraga. Iyi nyamaswa rero usibye kuba ifite imbaraga z'umubiri, izwiho kugira imbaraga z'umubiri, ni n'inyamaswa ifite ubushobozi buhambaye mu bijyanye no guhumurirwa. Abashakashatsi berekanye ko idubu ryo muri ubu bwoko bwa grizzlies iba ifite ubushobozi bwo guhumurirwa ibyo kurya cyangwa se ikintu ikeneye kurya kiri ku ntera isaga kilometero na metero 600. Ni hejuru ya mile.
Izi nyamaswa rero zikunda kugaragara cyane cyane mu bice bya Amerika y'Amajyaruguru. Ni nyamaswa zifite ama receptors cyangwa se ama receptors ashinzwe kwakira impumuro ari ku gipimo cyangwa se kungano nyinshi cyane ugereranyije n'izindi nyamaswa zo ku butaka. Ibiro bikaba ari bimwe mu biyigira inyamaswa y'igitangaza mu guhumurirwa, dore ko iyo bigeze mu kuyigereranya n'abantu berekana ko ubushobozi bwayo bwo guhumurirwa bukubye inshuro ijana ubushobozi bw'abantu. Reka ngushimire wowe twabanye mu kiganiro cy'uyu munsi, ngushimire wowe wakoze subscribe ariko n'utarayikora nkubwire ngo yikore none kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe. Kora share bigere kuri benshi turushaho kwagura umuryango mugari wa Nuello Okoye Space, ndetse ushyireho na comment kugira ngo tubashe kunoza ibyo tubagezaho twifashishije ibitekerezo mugenda muduha. Ndabashimiye cyane, nitwa Nuello Okoye, iyi ni Nuello Okoye Space. Tuzasubire mu kiganiro cy'ubutaha. Bye bye, God bless.